Icyo nabizeza nuko bose abanyarwanda bakomeye igihari cyo bashaka kuzatsinda ariko kandi biranashoboka. Twizeye ba Mugisha Moise ari ba Kabenzi ba Karadiyo bose barakomeye. Urumva rero baramutse bitwaye neza bashaka gutsinda stage. Mu giti cyanjye ntabwo njye birangoye kubera yuko maze umwaka niyo turu maze umwaka nitabira turu. Urumva rero bigoye kugira ngo umaze umwaka wicaye uhangane n'abandi banyamahanga biba bigoye. Biba binsaba byiza kuba mfite nka competition nk'ebyiri imbere ariko urumva ntabwo bishoboka yuko natsinda stage ahangaha kuko bafite umuvuduko mwinshi kundusha.